Hello, mbanje kubasuhuza bafana banjye, bakiriya banjye muhora munkurikirana, amakomenti yanyu mba nayabonye, niyo mpamvu mba ngarutse kuganira namwe, mbaganiriza ibyo muba mwambajije. Comment mperuka kubona, hari n'abampamagaye ku matelefoni bambaza: "Ese biriya bintu wigisha kuko wanabikora?" Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459632. Niyo mpamvu mbwira ngo ushaka kumenya byinshi cyane kuri njyewe, waca inbox ukampamagara kugira ngo tubashe kuganira, na bya bindi mba ndi kuvuga mbe nabigushyirira mu bikorwa. Nshobora kukwigisha kwa kundi nkusaba ngo iyo nkwigishije kurongora kugira ngo wubake urugo rwawe rukomere, ntabwo ari uko mba nkwanze, si uko mba ndi kukwigisha uburari. Ok, uyu munsi rero kubera hari comment zaje zivuga ngo: "Ese ziriya posture utanga, ese amoko y'ibituba ko utajya uyatubwira?" Ntabwo biba byari bwakagerweho, ariko uyu munsi nicyo kiganiro tugiye kuganiraho kuri ba bagore baba bafite amatsiko, mbabwire amoko y'ibituba. Hari n'abagabo baba bafite amatsiko yo kumenya amoko y'ibituba. Amoko y'ibituba ni arindwi, ndaje nyabagezeho mu kanya. Ariko dukomeza gukurikirana za nama mba nababwiye, ukuntu ugomba gufiringa umugore wawe, ukuntu ugomba guswera umugore wawe bikamunyura rwose, hakurya azaguca inyuma. Ujye ukurikirana iki kiganiro cyanjye, ni ugukanda kuri YouTube rwose, ugasearchinga, ukabona uko mba nakurikiranye ibiganiro, mba nakurikiranye comment zanyu, ngenda mbagezaho ibiganiro bikurikijwe na comment muba mwampaye. Ya moko y'ibituba rero, hari agatoma. Agatoma ni agatuba gatoya kagira amazi. Agatoma ni agatuba kaba noneho akarusho iyo yakunnye, kaba ari agatuba gatoya ariko gafite umwenge munini. Ako gatoma rero kagira amazi cyane cyane cyane. Umugore ugafite akunda gushyukwa kandi akunda n'imboro nini, umuntu ufite agatoma. Hari ubundi bwoko bw'igituba buri ahangaha, ni burindwi bwose, niko ngiye kubabwira, mbaha n'ibisobanuro. Okay. Hari agatoma, ikibundankari. Ikibundankari ni igituba kibyimbye hano mu maguru, yicara ukabona ni kinini mu maguru, ariko yahagarara hano hejuru ntupfe kukibona. Urukamba. Urukamba ni igituba cyirabura. Kenshi cyane igituba cy'urukamba kiba gifite, urabona hari umwatata w'igitsina cy'umugore uza ukagera hano. Urukamba ni igituba gikunda kugira umwatata ukaza ugasa nkaho ugwa hano hejuru, ugaragara buri wese niyo yaba yambaye ipantaro. Hari igikono. Igikono ni igituba kibyimbye cyane, gisa nkaho kijya guterera mu maguru, ariko iyo yakunnye cyane imishino ye, kenshi cyane usanga yayihishe mo hasi mo hepfo. Ok, hari urweso. Urweso ni igituba kigaragarira amaso y'abagabo, ugasanga cyishanje hano. Hano hari igituba kiba kibundaraye hano, icyo ngicyo nicyo bita umushubati. Umushubati. Hari n'ikindi gituba cyitwa umushokanyo. Umushokanyo, kenshi umugore ufite umushokanyo aba afite amabuno agiye inyuma, ugasanga mbese ateye gutya nk'agatuza kaje imbere. Umuntu aba afite umushokanyo. Kumurongora rero cyane, uwo mugore ufite umushokanyo cyangwa umukobwa, akenshi bakunda kumurongora ya maposture y'inyuma, aya y'amaposture mba naberetse, we ntabwo amuvuna cyane. Mbibasubiriramo amazina yabyo: agatoma, ikibundankari, urukamba, igikono, urweso, umushokanyo, igishubati. Ni amoko arindwi. Inzahurabuzima Company Limited, ikimenya bose mu kuvura no gusigasira amagara, kwifashisha ibimera by'umwimerere mu buvuzi bwacu. Kuri ubu Super Stamina, wa muti kabuhariwe wirahirwa mu kuvura abagabo batakibasha kwisayidira ndetse n'abikinishije, twawushyize kuri poromosiyo. Abadamu nabo twabashyize igorora. Hehe n'ibibazo by'ama infection, impumuro mbi, kubura ubushake, yewe n'iby'amavangingo, dore ko ibyo byo byakemutse kera ku batumenye ku ikubitiro. Umwihariko wa Super Stamina ni imbaturamugabo, ukagarura akanyamuneza mu muryango. Uwayimenye ntayishidikanyaho cyangwa ngo ayigereranye, kuko irihariye mu kongera imbaduko, naho ibyo kwikinisha n'ingaruka zabyo bisigara ari umugani ku wayimenye. Hehe no kugenda uhungetwa, ubabara umugongo, uzunga isereri cyangwa se ubabara umutwe. Tugane tugufashe, kuko amagara araseseka ntayorwa. Nimero yacu: 0790459632.